nimugoroba yaratetse ateka neza bya mbere bibaho mu buzima bwe. Kubera ko yibanaga wasangaga kawunga, umuceri n'ubugari byo bisimburana ku isahani ye, yaba yakabije agahinduranya dodo n'amashu. Yavaga kwiga muri kaminuza agakora akazi yakoreraga mu rugo bikagera nimugoroba ananiwe. Agiye gutekera yatekaga byinshi kugira ngo aryeho kabiri cyangwa gatatu. Kurya ibikonje ntacyo byamutwaraga, kurya indyo imwe idahinduka nabyo yarabimenyereye. Ikintu cyamushimishaga ni ukuba yasoje ibyo gukora. Nibwari ubuzima bwe busanzwe bwa buri munsi, ahubwo biterwaga no kwifuza guhangira amavuta, amakara no kuzigama umwanya, kuko aratekereza agasanga amasaha 2 ari guteka buri munsi, ko aba ari guta umwanya yagakoresheje ibindi. Mbere yaho bwo yatekaga 2 ku munsi, agateka ibyari bumare kandi agahinduranya, akibanda ku byuzuyemo intungamubiri. Icyakora ibintu byari byarahindutse. Ariko wa gatatu yanyuze ahantu bacuruzaga inyama, agura irobo, agura uturayi n'udukaroni. Yumvaga adafite imbaraga zo gukora akazi, akumva adafite imbaraga zo kwiga, kandi ku munsi ukurikira nyuma ya saa sita yari afite ikizamini kitoroshye. Ibyo byatumye afata umwanzuro wo guteka hakiri kare ngo wenda aze kujya muri mudi yo kwiga yasoje bimuvuna. Ubusanzwe atekaga saa 2 z'ijoro bigashya nka saa 4, kuko atekaga ari no mu kazi, cyangwa akaba yatetse ku manywa nka saa 8. Icyo gihe saa sita ntiyari yatetse, yari buteke saa 8 zigera afite umunaniro ariryamira. Saa 11 yumvise kuguma mu buriri bitari kuvamo, ajya mu muhanda agatemberaho gato. Nibwo yageraga aho bacuruza inyama, akumva ko agomba kurya neza bitandukanye n'ibisanzwe. Yarahashye agera mu rugo atangira guteka saa 11 n'igice, ku buryo saa 2 byose byari bimaze gutungana. Ikibabaje ni uko yabuze ubushake bwo kurya. Yibajije ibiri kumubaho biramushobera, ukuntu yateka inyama yari amaze amezi adakoraho akabura imbaraga zo kuzirya. Yakoze mu ifiriti yumva itarimo uburyohe mu kanwa ke. Yagerageje kutuboga yari yatetse neza ku ruhande, natwo turamunanira. Yitekerejeho neza, mu mutwe yumva nta kibazo afite. Aravuga ati noneho reka nongere ndyame, wasanga ari umunaniro. Si ugusinzira yarasinziriye cyane, ariko buri kanya karota ari iwabo, yahuye na bakuru be bose n'ababyeyi be n'abandi bashyitsi baje kubasura. Iyo yabaga akangutse, izo nzozi ntiyazitindagaho, ahubwo yumvaga ari nziza, kuko yongeraga gutora agatotsi, akarota ubuzima bw'ubwana bwose yanyuranyemo na bamwe mu biwabo, cyane cyane umwe muri bakuru bari urwariye mu bitaro. Yarose yarakize bari gukina umupira wa karere mu kibuga bakundaga kuwukiniramo, amurota bari gukina amabiya bamwe bita amagorori cyangwa biya gusa, ahita akanguka. Nabyo yabifashe nk'ibintu byiza, kuko yarotaga inzozi zitagize icyo zitwaye. Yarongeye ariryamira, none arota bari gukina amakarita ariko bitari urusimbi. Bakundaga gukina bagamije gutsindana gusa, kandi utsinzwe n'utsinze bose bagakomeza gusabana. Hari igihe iwabo bagiraga abashyitsi benshi b'abana bari mu kigero kimwe, baje kwikinira amakarita, basoza bakavuza cyangwa bagakubita injongo, bamwe bita imbirigishi cyangwa imari, ariyo bitaga umugore wariye imbuto mu ihinga. Haba hari imirimo bari bukore mu rugo bakayifatanya bihuse kugira ngo babone umwanya wo gukina. Kubera ko aribo bari bayoboye mu gace kabo mu by'imikino y'abana, yaba amakarita, amagorori, bibariko, gukina umupira, babaga bibangiye mu budodo uwo bitaga karere, ntibaburaga abana iwabo. Iyo bifuzaga ko bakinana, abo bana babaga baturutse mu yindi miryango, babafashaga mu mirimo bagasoza vuba bagakina. Ubwo buzima nibwo umusore yongeye kugaruka mu ijoro ryose. Yarorotaga zabaho akazi izindi, wagira ngo ari kureba filime y'uruhererekane, aho igice kimwe kirangira ufite amatsiko yo kureba ikindi gikurikira, cyarangira nacyo ukagumana amatsiko, bikaguma bityo mpaka umaze amasaha 8 cyangwa arenga wicaye hamwe utarambiwe. Ahagana nka saa 11 Yarose we na mukuru we bari guhoberana, basoza guhoberana bakongera. Muri iyo minsi mukuru we yararembeye mu bitaro, yaramuhamagaraga saa 9 z'ijoro bakageza saa 11 bari kuvugana kuri telefoni, kuko aribwo yabaga atoye agatege. Ariko uwo munsi ndetse n'indi yari yabanje ntiyari yamuhamagaye. Mu masaha yamukupiragaho basoje kuganira, Yarose bahoberanye cyane banze kurekurana. Yarakangutse areba ku isaha asanga ari saa 11:04, ntiyongera gusinzira. Yibazaga niba umwanya wo gufata imashini ugeze, kuko ari yaradakoze, ariko nabwo yumva adafite imbaraga. Yatekereje ku kizamini bari bafite, nabwo abura imbaraga zo kwiga, kandi ibitotsi byari byashize. Yibutse ko yari yatetse neza cyane ko inzara yari imumereye nabi, nabwo muri we yumva nta bushake bwo kurya afite. Muri iyo minsi hari umukobwa wari waramukatiye. Si iminsi mike yari ishize, ariko kuko yari yarababajwe no gutandukana nawe, amezi 5 yarashize yumvaga ari nk'icyumweru kimwe gusa. Yarakimutekerezaho umunsi ku wundi, uretse ko byari bigeze ku rwego rwiza aho bitamubabazaga cyane. Yahumurijeho gato ngo yongere gusinzira, mu masegonda make itarota ari kumuhobera, mukuru we yicaye hirya ari guseka. Mu nzozi yaragiye ahobera na mukuru we, akimuhobeye agira ikiniga atangira kurira. Yahise akanguka asanga yariraga. Icyari kimukanguye ni telefone ye yari isonnye. Hari saa 11:21. Murumuna we ni wari umuhamagaye. Yaritabye aramubaza ati Mori, waramutse neza, kumpamagaye muri iki gitondo? Mori ati ni neza, wowe se umeze ute Sira? Sira natimeze neza, ahubwo se mu bitaro biracamo? Mori ati ni gake gake, ahubwo nashaka kubwira ko njye muzi imbaraga zo guhamagara abantu. Mukuru wacu Matani arapfuye. Ikiza nuko wamfasha ukabimenyesha mama n'abandi bose uri butekereze. Njye ndumva nta mbaraga mfite.
Sirani yabanje kumva ari inkuru isanzwe amusubirishamo murumuna we ati yego apfuye ubu tuvugana. Ntabwo yahise arirenga agahinda kamwegure, ahubwo yibutse ukuntu yari aherota Matani. Yahamagaye mama we akimwitaba amubaza ko yaramutse, mama we nawe amubwira ko yaraye mu nzozi ziteye ubwoba ariko ko ubusanzwe ameze neza. Sirani nawe yamubwiye ko yaraye arota ibintu byinshi. Mama we ati ngiye kukubwira ibyo narose nawe umbwire. Mama we yaramubwiye ati narose umwana wanjye, uretse ko mu nzozi ntamenye uwo ari we ariko umpamagara. Yamamagaye ndi kure, hanyuma ahita ataka nk'uwo bateye inkota ku mutima. Nakangutse ntekereza ko umwana wanjye uri mu bitaro, ubwoba buranyica, kandi aramutse apfuye ubanza umuvuduko w'amaraso noneho ntawukira, nanjye nahita mpfa. Sirani yari umuhamagaye ngo amubwire ko byarangiye. Mama we yarwaraga umuvuduko w'amaraso kandi yikanga cyane. Yabuze ahera amubwira ibyabaye ariko yagombaga kubimubwira. Yahise amubwira ati wari uzi ko abantu bose bazapfa, umuntu arapfa tukababara tukifuza kumukurikira, ariko nubwo ariyo nzira yacu twese, iyo tukiriho haba hari impamvu, kandi iyo dupfuye haba hari indi mpamvu. Mu gihe tukiriho turahatana tugakomeza kugundira ubuzima, nuko ubu ducika tutabishaka. Umuntu aba yarahuye na byinshi bimubabaza ku buryo hari ubwo ahura n'ibindi byago bikamukomeretsa, ariko icyiza nuko asigara ahagaze kuko aba atarasoza urugendo rwe. Kandi mu gihe umuntu akiriho aba afite icyo yarimo agomba gukora, yaba akizi cyangwa atakizi. Na mukuru wacu upfuye, urugendo rwe niho rwagombaga kurangirira. Icyiza nuko apfiriye mu mwami, nizeye ko tuzongera kubonana ku muzuko. Mama we ati Sira uvuze ngo iki? Nawe ati mama ndagukunda cyane kandi nishimira ukuntu uri umubyeyi ufite umutima ukomeye. Wihangane umbabarire, wibuke ko ufite abandi bana, maze nugira agahinda ukomeze umutima, nutekereze kwiyaka ubuzima. Matani we byarangiye pe, yapfuye. Mama we yararize ati wowe Sira ntabwo Matani yapfa, numbwire ko aribyo narotaga. None se yapfuye ryari? Sira ati na minota 5 ishize apfuye. Mama ati kandi koko mbirose umwana wanjye ari gutakira kure ariko umpamagara. Sirani ati mama murumuna wanjye murabuze ko ahamagara abandi bantu kubera agahinda kenshi, reka mbamuhamagarire nawe wawe ukubwira abaturanyi. Yahamagaye papa we, ahamagara n'abandi bantu bose yari afite amanimero. Yahamagaraga buri wese akamubaza ko yaramutse akarenza ati mukuru wanjye Matani yapfuye. Bamwe bashakaga kubihakana kandi ari we ubibabwiye, agahita akupa agahamagara abandi. Yageze saa moya amaze guhamagara abantu bahagije, havuyemo wahoze ari umukunzi we. Yari yaranasibye amanimero yose atangiye kuyibagirwa. Gusa yatekereje ko arabashobora kuba yibagiwe, afata ifoto ya Matani yandikaho ngo ruhukira mu mahoro umuvandimwe twari dusangiye amaraso. Kuko hari abantu batari bakamenya ayo makuru. Ababonye iyo foto nabo barayipostinze barenzaho amagambo yoje ihumure basaba Sirani gukomeza umutima. Batangiye kumwandikira bamubaza aho yaguye, umunsi naho bari bushyingure, abandi bakamubaza iwabo hariho. Bamwe batangiye kumwohereza amafaranga y'agatike ngo atege ajye mu yindi ntara abashe kugera iwabo hakiri kare. Yibwiraga ko akomeye, akumva nta hungabana na leta afite. Yahamagaye murumuna we Moringa amubaza uko bimeze, nawe tumuramba bagiye kwishyira muri morgue. Navuganye na papa yambwiye ko bagiye kuza kumutwara, bari gushaka imodoka n'isanduku, ariko bazashyingura ejo. Sirani yarakupye bipostinga kuri WhatsApp kuko atari kubona ko asubiza buri wese wamubazaga igihe naho bari bushyingure. Muri we yumvaga akomeye ikizamini cya nyuma saa zitari bugikore, kandi akakijyamo yabanje kwiga bihagije, yavamo agakora akazi mu musesa akazinduka ajya iwabo. Icyakora mu masegonda make ibintu byatangiye guhinduka. Inzara ye yendaga kumuheza umwuka. Mu minota mike bamwe mu nshuti ze biganaga witwaga Babu yamusanze aho yabaga, mugeze asanga ataranakaraba. Babu yaramubwiye ati Sira si ngombwa kukaraba, nzanye igikapu kinini nkuzaniye n'ikote uri bugende wambaye, ndabizi iwanyu habaye imbeho nyinshi. Sirani atari kuba mfite ikizamini nari kuzamuka mu gitondo. Babu yamurebye mu maso abona asa nk'uwahungabanye uretse ko yihagararagaho. Yamupakira amapantaro 3 aramubwira ati ushobora kugira abashyitsi benshi kandi wanyuze ahamara iminsi myinshi, rero ambara ugende vuba, kandi amashati n'undi ashyiramo 3, amakoti 2 n'inkweto zo guhindura. Ndakeka byose bimeze neza, ngaho itegure tugende nguherekeze. Sirani yahise ahamagara umwarimu wari bubahe ikizamini amubwira ibimubayeho. Uwo mwarimu ati iki kizamini nicyo cya nyuma muri kaminuza ugiye gukora, ni ikizamini gikomeye gishobora kukubuza guhabwa diplome. None aho kugira ngo gitange udahari uzahabwe 0, nguhaye iminsi 5 yo kubanza kwita kuri ibyo bibazo. Abanyeshuri bose ubabwira ko bazakora ku itariki 4 kuko uyu munsi turi ku itariki 29. Sirani yaramushimiye, ashimira n'Imana yaritumye uwo mwarimu abandi bavuga ko atagira umutima, atumvikana, kandi akavuga ko niyo waba wapfushije mama udakwiriye gusiba isomo, yari yemeye kwimura ikizamini. Noneho nawe yishyizemo ko agomba kujya iwabo. Babu yaramuherekeje bagera aho yagombaga gutegera imodoka. Sirani ahita ataha. Yageze iwabo ku mugoroba bwije cyane, umurambo waho wagejeje. Iwabo hari huzuye abantu, bamwe bari kurira byakomeye. Yavuye kuri moto anyuze ku irembo ahasanga abakuru be babiri na papa we, baramuhobera bati ko wabyibushye se, wabaye umuzungu urasa neza cyane. Yaramwenyuye asuhuza n'abandi bantu bose baraho ku irembo. Yageze mu nzu abona mushiki we muto yihagaze atari kurira, aramuhobera. Mushiki we aramwenyura, anamwakira igikapu cyari kirimo imashini, ajya mu cyumba arayifungura yambara ekuteri abareba indirimbo n'amafoto.
Sirani yakase hirya abona mama ahagararanye na mukuru we, ubwo akaba yari mama wabo wa Sirani. Yaramukumbuye ariko anamuhangayikiye, niwe muntu wari umuteye ubwoba wenyine mu muryango, kuko arazi neza ko kubyakira bitazamukundira kandi ko indwara ze zashoboraga kuzamuka cyane. Mama we yari yananutse yashizemo kubera agahinda, amaso yari yabaye umutuku, isura yijimye, aramwegera aramuhobera, kugeza ubwo Sirani yaragikomeje kwihagararaho atumva neza ukuntu wapfusha umuntu w'ingenzi, ahubwo yarebaga abantu bose b'iwabo akagira ngo na mukuru wari buze, akibwira yuko habaye ibindi birori. Ntabwo yumvaga ko habayeho gupfa, ntabwo yabyakiraga. Yasuhuje na mukuru wa mama we, hanyuma bamubwira ikiganiro bagiranaga. Hari mushiki we mukuru wari ufite abana babiri, wari warize cyane akarwara umusonga, imbaraga zo kurira zari zageze ubwo zishira. Uwo mwanya bari gutekereza iyo kumujyana kwa muganga n'ibyo kuba bamureka wenda akaza gutuza. Sirani yagiye kumureba mu cyumba asanga yatuje, amubaza uko ameze nawe ati imisonga yagabanutse, ariko umutwe uri koneye. Yamuhoye amubwira ati komera kandi wizere ko amasengesho yanjye Imana irasubiza, ndi kugusengera ngo utuze. Ab'iwabo bose bari bakumbiye Sirani, nibura mushiki we yabashije gutuza, kuko mu byamuteraga guhungabana cyane harimo no kuba yarafite impungenge z'uko Sirani yaturutse kure atari no kuhagera, wenda agakora impanuka. Byari umugisha ko yarahageze amahoro nubwo yaraje mu byago. Yabanje kureba mushiki we muto mu cyumba, musaba ko abaretse kureba indirimbo bakabanza gusangira ibyo kurya bari bamusigiye. Basoje kurya musaba ko bajyana aho bashyize umubiri wa mukuru we, afungura isanduku areba uko yari aryamyemo. Nta gahinda na gake yumvagamo, kandi na mushiki we yarakomeye cyane. Bamukozeho bareba ukuntu umusatsi wari wabaye mwiza, nawe yabaye inzobe kurushaho. Bamaze nk'iminota 10 bamureba basubizaho umupfundikizo. Mushiki we aramubwiye ati n'ubwa mbere mbonye umuntu washizemo umwuka, ameze nk'asinziriye cyane. Sirani ati nibyo arasinziriye, njye ndabona ari byiza. Nkurikije ukuntu yamamagara agataka arira cyane, ndabona hano aribwo ameze neza. N'ubundi niba gukira bitari kuzashoboka, icyiza nuko ari kuruhuka kandi aruhukiye mu mahoro. Ikibazo nitwe abasigaye, naho waruhutse uburibwe bwa buri munsi na buri joro. Wumve ngo yabonaga agahenge mu masaha ya saa 9 akamvugisha, ariko yaramaze kandi atabikora kuko yaribwaga bidasanzwe. Muri ni ubizi, nibo babigusobanurira neza. Kubera abantu benshi bari iwabo bari kunywa amayoga basakuza cyane kandi barira, Sirani yabonye atajya kuryama ngabo n'ibitotsi, ahubwo yahamagaye muri we watanye n'umugore w'amatani n'umwana muto, baba baganira mubaza isaha bari kuhagerera baje gushyingura. Nyuma yo kuvugana na Muri, yahamagaye n'umukobwa bari bamaze amezi 3 bavugana kenshi ariko badakundana. Uwo mukobwa nawe yari umunyeshuri ariko yiga mu wa mbere, bahuriraga ku rusengero ari naho bari barahanahaniye amanimero. Uwo mukobwa yamubazaga uko ameze, ntiyibagirwe kumubaza amakuru y'amatani wari urwariye mu bitaro. Kubera ko Sirani yoherezaga amafaranga iwabo ngo bavuze mukuru we, uwo mukobwa nawe yaramuremeraga akamuha amafaranga. Rimwe yamuhaga nka 500, undi akamuha 1000, akabikora agamije kumufasha kuko ari igihe Sirani yabaga ashobora no kuburara kandi yahembwe. Na ndetse uwo mukobwa akimenya ko Sirani yagize ibyago, yaramwandikiye ati Sirani, mfite icyifuzo cyo kuguherekeza, ariko sinzi niba kuza iwanyu byaba byiza kurushaho kuko nanjye ndwaye umutwe. Ndamutse nje wenda byagorana ko mbona aho ndyama, ikindi ingendo ndende zituma mererwa nabi nkanaruka mu modoka. Urumva nje ko narushaho kuremba. None ngiye kuguhita ikikugeza iwanyu, nujye kugaruka uzambwire ngo hindi. Ntubigireho ikibazo, niyo nanjye nari gutegesha iyo mba ndibuze, kandi ukomeze umutima nshuti yanjye, naho ku muzuko turi kumwe n'amatani, kandi ntugire ngo ni kera. Yamushyiriye 15,000 yose nubwo ari gutegesha nk'icumi. Yamuhamagaye rero amubwira ko nawe yahangayitse ati Sirani, ndi gutekereza ko uri kwiyumva uko umeze, uko iwanyu bameze, ukuntu ejo bizaba byifashe n'ibindi, nkagira agahinda. Sirani yavuganaga imbaraga, tumeze neza cyane, ndakomeye, ntabwo ndi kurira. Icyakora n'ibisanzwe, njye ngira agahinda nyuma y'uko ibibazo bibaye. Buriya kagiye kugenda kiyegeranya, nzaturika rimwe ndire. Uwo mukobwa ati ujye utekereza ku muzuko uko bizaba bimeze. Sirani atumva Vicky, njye mbitekerezaho cyane. Abantu bazakanguka twongere tubabone, tubahobere. Igishimishije nuko tuzazukana nabo, kuko ntekereza ko nubwo umuzuko uri hafi ariko twese tuzaba twarapfuye abariho ubu. Vicky ati wapi, umuzuko uzaza vuba, uzaza tukiriho. Bakomeje kuganira muhumuriza, bageze saa 10 zo mu gitondo. Ibyo kwihagararaho byari bishize, ibitotsi byari bibishe. Ubusanzwe Vicky yitwaga Victoire, bisobanura intsinzi, ariko yararihinaga akiyita Vicky. Yamusezeye hararyama, Sirani nawe yibuka umutwe mu maguru. Mama yamusanze aho yari yicaye mu gikona ameze atyo, amusaba ko yajya aho yari yamuteguriyeho kurara. Yagiye asinziraho amasaha 2 gusa. Mu museso bagiye gucukura aho bari bushyingure, nabwo agikomeye yumva ari ntaribi. Yavuyeyo asanga Babu, ya nshuti ye yo ku ishuri, yageranye n'undi musore, kubera ko ari hakiri kare nka saa 4 bari bushyingure saa 6, ahitamo kujyana nabo mu muhanda bakabatembera abereka karitsiye z'iwabo. Bageze saa 5 baragaruka. Ubwo mu gutembera niko Vicky yabaga amubaza amakuru, amwandikira buri kanya, mbese yamuhaye igihe cye cyose. Nubwo atari yabashije kuhagera, ariko rwose yari amuri hafi bishoboka, basa nkaho bari kunyurana muri ubwo buribwe begeranye.
Mu kugaruka mu rugo Sirani yagize ngo ari kurota. Yageze iwabo asanga wa mukobwa wamwanze ari kuganira na mama we ku irembo bongorerana. Yarebye neza uwo ari we kuko abona atibeshye. Yari Patricia bahoze bakundana. Yari yamuhamagaye kuri telefoni kandi Patricia yari atuye kure cyane kuko yabaga ku ishuri ryo mu yindi ntara aho yigaga kaminuza nawe. We na mama wa Sirani bakibona ko agarukanye n'inshuti ze, mama we yasubiye mu nzu. Sirani yegera Patricia ngo amusohoze. Patricia yaramuhobeye cyane, amureba mu maso aramwenyura, aramubaza ati kutarize, uzi ko ukomeye kundusha? Patricia we yari yarize cyane yahogoye, amaso yabaye umutuku. Sirani yari afite amatsiko yo kumubaza uko yahageze n'uwamuhaye amakuru. Yanatunguwe no kubona ukuntu yari yarize byamubabaje, wagira ngo nawe yapfushije uwo bavukana. Icyakora agiye kubimubaza Vika arahamagara. Yegeye ku ruhande, umukobwa amubaza uko ameze, undi aramubwira. Haburaga iminota mike bakerekeza ku irimbi. Sirani yagiye kwambara neza bakivugana, akomereza mu muhanda ngo bavugane ari ahagaze kuko abari mu rugo bavugaga cyane ntiyumve neza. Mu gihe avugiraga kuri telefoni, Patricia yamugezeho ku muhanda aza yateze amaboko. Sirani yasabye Viki kuba amuretse, nawe yongera guhobera Patricia. Patricia yamurebye mu maso aramubwira ati hari igihe waza kurira kandi sinshaka kukubona uri kurira ku irimbi. Ndaza kukugenda iruhande kandi akira wambare rinete zanjye. Yamuhaye n'agapfukamunwa k'umukara aramubwira ati byambara ahubwo ugaruke mu rugo wamaze gusohora isanduku, abandi bari kureba umurambo. Barazamutse, za nshuti ze zirabegera, bakurikira abandi berekeza ku irimbi. Bagiye inyuma y'imodoka yari itwaye isanduku, bagenda baririmba indirimbo zerekeza abavuye mu mubiri. Sirani yumvaga ayo magambo y'indirimbo, amarangamutima atangira kuzamuka. Yihagazeho Patricia arabibona, amufata ikiganza, bagenda basa nk'aho ari umugore n'umugabo. Bageze ku irimbi, Sirani amusaba ko begera aho mushiki we yari ahagaze. Niho na Mori na papa we bari bibereye. Yageze kuri muri batari baherukanye, yamufata ku rutugu. Patricia nawe afata ku rutugu mushiki wa Sirani mukuru, umwe wari warwaye umusonga. Barashyinguye, mushiki wa Sirani agashaka kugwa hasi, Patricia akamukomeza. Bageze igihe cyo gushyira indabo kumva, mushiki wa Sirani agiyeyo agenda anyerera. Patricia yahise asimbuka aramufata, aramukomeza, amufasha gutera indabo. Abantu bose baramurebaga kuko ari umukobwa mwiza cyane kurusha abandi bose bari aho, ari umusirimu bikomeye. Yamaze kumufasha gutera indabo, amugarura haruguru, bavuga ijambo amufashe. Batanze ibyiringiro ko abapfuye bazazuka, bibutsa buri wese ko azapfa, bityo ko buri wese akwiriye kugarukira Imana akayikorera akiriho kuko urupfu rutungura buri wese, yaba uwo ruziye n'uwiyahuye, kuko n'uwiyahura ntabazi ngo aziyahura ryari rimwe na rimwe. Basubiye mu rugo baherekeje abagize umuryango wari usigaye. Mu kuzamuka, Patricia yabonye mama wa Sirani, asiga Sirani ari kumwe na mushiki we, aragenda yegera abandi badamu bari bamuri iruhande, wahita amufata ku rutugu barazamukana. Sirani byose yarabibonaga, agikomeje no kwibaza ukuntu umukobwa Patricia bari barashwanye batakivugana, barasibye amanimero, batagikurikirana ku mbuga nkoranyambaga zose. Yari yamenye ko Matani yapfuye akaza no gutabara. Icyakora bageze mu rugo areba stati z'abantu bose bari bapostinze Matani, abonamo umukobwa wari wamupostinze kandi yarigaga kuri iyo kaminuza ya kure Patricia yigagaho. Yaketse ko ariho yabiboneye, ariko byari nabyo. Viki nawe niko yabaga anyuzamo amubaza uko byifashe. Sirani nawe akishimira imbaraga yari ari kubishyiramo, ntiyari yigeze amutenguha na gake ngo ahweme kumwereka ko bari kumwe. Patricia yagombaga kurara atashye kandi yari gutaha kure. Iwabo hari hafi yo kwa Sirani, ariko ntiyagiye kubasura ngo wenda naharare kuko mu gitondo cya kare yari afite ikizamini. Yandikiye Sirani abimumenyesha, amusaba kumusezeraho. Sirani yaragiye amugeza ku muhanda, umukobwa atega moto arataha. Yasigaye amutekerezaho, yibuka ukuntu batandukanye mu buryo bubi. Telefone yahise isona, ari Viki umuhamagaye ashaka kumubaza amakuru yose y'uko byagenze. Yifuzaga ko amubwira akantu ku kandi. Yarabimubwiye, agira ubwo avuga no kuri uwo mukobwa Patricia. Viki n'amatsiko menshi yaramubaje ati mwatandukanye kubera iki? Nawe ati byose byatangiye mukuru wanjye arwaye. Kubera ko bamunyuzaga mu cyuma kenshi, byatumaga dutanga amafaranga atabarika buri cyumweru. Byakomeje gukomera, amafaranga agenda adushiraho. Nashatse akazi nashoboraga gukora ndi no kwiga, nkajya ngakorera ku mashini, nabona amafaranga ngahita nyohereza. Ibyo nawe urabizi. Nageze aho njya ndyama amasaha 3 gusa kuko navaga ku ishuri, nagera mu rugo ngateka ngakora akazi bukenda kunkeraho. Ibyo byatumye ntangira kubura umwanya uhagije wo kuvugisha Patricia, ariko nawe irazi neza ko nabaga ntorohewe. Narageragezaga ntibwire ntamuvugishije. Rimwe na rimwe yibwiraga ko wenda bya mukuru wanjye bidakaza ahari, kuko yabaga yumva ko ngomba kumuhamagara tukavugana nk'isaha kandi nkamufasha gukemura bimwe mu bibazo bye. Iyo yabaga afite ibibazo akanyandikira nsaba amafaranga nkayabura, yambwiraga ko ntakimwitayeho na gake. Namusobanuriraga uko mba meze n'ibyo mba ndimo, nawe ati ndabizi ko uramutse unkunda utamburira umwanya ngo nurangiza wumve ikibazo cyanjye ukirengagize. Muri iyo minsi yarwaye imodoka, yabura amafaranga 1000. Yarampamagaye mubwira ko nta n'igiceri mfite, arambaza ati gute uburana 500 kandi ufite akazi? Ese niba utamfasha ndwaye, bitari no kuvuga ngo nagusabye gusukisha, gukoresha inzara cyangwa ikindi, ubwo wumva uzamfasha ryari? Pfuye nibwo wakwishima? Umuntu wemera ko umukunzi wa remba akaburana 500 aba mumariye iki? Basi ni wantegera na moto uko umutwe umereye nabi.
Icyo gihe Sirani yamusobanuriye ko amaze gutanga yari afite yose ayohereza mukuru we Patricia arakupa. Guhera ubwo yatangiye kujya amuhamagara aho aboneye agahenge Patricia ntamwitabe. Byageze aho amubwira ko atagishaka ko umubano wabo utagize icyo maze ukomeza. Yaramubwiye ati sinagumana n'umusore umbeshya akankunda nta mu mwanya kandi ntamfashe. Sirani yaratakambye amara umunsi wose ahamagara amwinginga. Patricia yarebye ukuntu yamuhamagaye umunsi wose aramubaza ati ko ubuhuze ukaba umaze umunsi wose uri kuntesha umutwe uwo mwanya ukuye he? Muzajya mumenya agaciro k'umuntu ari uko agiye. Sirani ati mbabarira umbeshye ko ukinkunda wenda mukuru wanjye nakera uzambwire ko nyanze kuko nonaha sinabasha kubyakira. Patricia aseka cyane ati kuki urata ibibazo byawe mu gihe wirengagiza iby'abandi? Nuntega amatwi ngo nkubwire ibibazo mfite, iyo mbikubwiye ntugire icyo ubikoraho ahubwo ugahora umbwira ibyawe gusa. Kuki uteta nk'abana? Wabonye umuntu woga amazi ejo akongera kuyoga? Naba ameze nk'ingurube isubiye mu mwanda kandi yamaze kozwa. Njye sindi imbwa ngo nsubire kurya ibirutsi. Yarakubye Sirani asigarana agahinda katavugwa. Uwo munsi ntiyigeze afata imashini ngo akore cyangwa ngo yige. Yiriwe arira yishinja amakosa yo kuba atarabashije kwita ku mukunzi uko bikwiriye. Yiciriye imanza akabona wenda hari uko ari kubigenza akajyamo uwo mwanya, kandi ntako yabaga atagize kuko yamuvugishaga iminota 30 ihoraho. Uretse muri iyo minsi mbere yaho yabonaga amafaranga akamuhaho bitanabaye ngombwa ko yamusaba. Yabaga avuga ati wenda afite icyo akeneye nuko yabuze uko akimbwira reka nyamuha gikemure. Icyamubabaje nuko yagiye kuri WhatsApp akabona postinze umusore amuteruye kandi ari kumureba akana ko mu jisho. Sirani yabonye ko umukobwa burya yiboneye umukunzi kera cyane. Yahoraga amusaba ngo bazifotozanye bene utwo dufoto, Patricia akabyanga. Ayo mafoto yose yifuzaga ko bifotozanya yari yarayifotozanyije n'uwo musore wundi ayashyira kuri stat ako kanya. Sirani yarakomeretse kubyakira biramugora. Yakomeje guhamagara Patricia bigira ubwo muboroka abanje kumwita umuntu utumva. Akimara kumukatira nibwo Vicky yaje none amwitayeho cyane yashaka kubimenyaho byinshi. Sirani yumvaga atuje kuko yarabonye umuntu umwitayeho waruje nkazi ibyamubayeho. Iyo yatekerezaga cyane kuri Patricia, Vicky yahitaga amuhamagara basoza kuvugana akamwandikira. Kubera agahinda yarasigaye afata isaha imwe akavugisha Vicky ngo arebe ko yamusetsa wenda andi masaha akaba ari mu kazi ari ku ishuri cyangwa ari guteka. Yabisobanuriye Vicky. Vicky aramubaza ati none se wamwikuyemo ubu ngubu? Sirani ati namaze kumwikuramo sinkimutekerezaho kuko namuborotse ku zindi mbuga nkoranyambaga naho mboroka kuri telefoni uretse ko ubwo yari yabikuyemo. Uko biri kose byanjye nawe byararangiye. Vicky yarabyishimiye bakomeza kuganira no ku bindi bitandukanye. Sirani yageze amusezeraho ajya kureba Bobo ukiri kumwe na Muri n'abandi abashakira ahantu hatuje ho kwicara abashakira n'icyo kunywa ngo inyota ishire. Uwo munsi wararangiye Babu na mugenzi we bari baturukanye ku ishuri barataha. Mu museso Patricia yabyutse amubaza uko ameze anamubwira ko yageze amahoro kandi ko yatashye utakubera ikizamini. Sirani yaramushimiye cyane anamwifuriza intsinzi. Vicky nawe yatejemo atangira kumwandikira ikiganiro kirakomeza. Sirani yabaye agumye iwabo kuko bari bamuhaye iminsi 5 ku ishuri. Iyo minsi yari kurangira agakora ikizamini cya nyuma. Umwarimu yamwemereye ko bari bugikore nyuma ya saa 6 bituma biwabo mu museso wa kare agana saa 11 kugira ngo agereho kare. Yagezeyo akorana n'abandi ndetse biranamworohera. Nubwo atari yarigeze abisubiramo yabashije gukora neza cyane. Hafi ya byose yabonaga uko abisubiza atagendeye cyane ku byo mwarimu yari yarabahaye mu bitabo ahubwo agendeye ku byo we yasigaranye ubwo basobanuraga n'ibyo yarazi kuri izo ngingo mu buzima busanzwe. Bimwe byari bisaba umuntu gutekereza agasubiza uko abyumva. Uwo munsi yagiye kureba Vicky we yaracumbitse mu macumbi y'ikigo. Yumvaga amukumbuye kuko noneho bari barabaye inshuti kurusha mbere. Yaramusuhuje baganiraho gato aranamuherekeza. Guhera umunsi batangiye kujya bahora rimwe mu minsi 3. Sirani yendaga kwigendera akajya mu buzima bwo hanze y'ishuri. Vicky nifuzaga ko amusiga ariko nta kundi byari kugenda. Rimwe bahuye Vicky yamubwiye ko amukunda cyane kandi ko kubyikuramo byanze akaba bimubwiye ari n'umukobwa. Sirani yatangiye kubitekerezaho yibaza niba mukunda rwo kuba abasheri bakazana abana abiburira igisubizo. Yamufataga nk'inshuti abwira buri kimwe mwitaho ariko atamufata nk'umuntu bakundana. Yumvaga ari kumufatirana n'ibyago. Vicky byose yabikoreshwaga n'urukundo nta bucuti busanzwe yigeze amubonamo. Sirani yatekereje ku mafaranga yamwoherezaga ukuntu yamubaye hafi uko amufashaga gutuza kandi akamwibutsa ko ari ibyiringiro by'umuzuko n'iby'ubuzima bw'iteka. Kumuhakanira biramunanira no kumwemerera ko bakundana biramunanira. Yaramuhobeye gusa aramubwira ati ndagukunda nawe urankunda. Ariko ibyo gukundana byo ni ibindi bindi. Nubwo bavuga ko twese dukundana ntituri abakunzi. Reka tubihe igihe tubanze kumenyana neza kuko njye sindakumenyana gake. Uretse amazina yawe aho wiga naho uturuka nta kindi nkozeho. Reka dukomeze tubane uko tuzagenda duhinduka abakunzi gake gake. Vicky we ni nkaho yarabwiye ngo niyongere ingufu mu mubano wabo umusore nawe azamwiyumvemo cyane. Icyo akora Sirani yamubwiye ko atazi niba urwo rwaba ari urukundo koko. Yarakiri mu gahinda ka Matani wari warapfuye kandi na Patricia yari yongeye kumuzamo cyane. Nyuma y'icyumweru nubwo yari yarihagazeho ntabashe kurira mukuru wa gipfa noneho yarageze aho araramurota yakanguka akibwira ko gakiri mu bitaro yahamagara nimero yakibuka ko yapfuye agahita kupa.
Kwihagararaho byari bigeze aho bishira, akajya ararira buri gihe. Ntiyigeraga abibwira Vicky uretse wenda mucuti we Babu. Vicky we yibwiraga ko umusore Sirani akomeye, afite imbaraga, yabashije kwihagararaho ntarire. Sirani yibukaga uko Matana akiriho bamaze gukura, baririmbanaga indirimbo zitandukanye zo mu Cyongereza, bagatemberana ahantu hatandukanye, kandi akaba ariwe muntu mubi wabo wamwumvaga kurusha abandi, akaba yanamwitangira, agahinda kakarushaho kumwegura. Bari barifotozanyije amafoto menshi, yaramuhaye impano nyinshi ku buryo kumwibagirwa bitari gushoboka. Yarariraga akarira cyane kuko nta n'uwamwumvaga, bwacya akiyoberanya akigira nkaho nta cyabaye. Igihe cyarageze bikasoza umwaka w'amashuri, ajya mu biruhuko. Sirani asigara ku ishuri ari gukosoza ibigendanye n'imyirondoro ngo diplome itazashyirwaho ibinyuranye n'ibiri ku ndangamuntu. Nawe igihe cyarageze yigira mu buzima bwo hanze. Yakomezaga kuvugana na Vicky. Vicky rimwe na rimwe akarakazwa nuko Sirani atamubwiraga ko amukunda. Yaramuhase cyane ararira. Sirani yisanga bimubwiye, ariko byari kubera amarangamutima yaratumye agira kuko yariraga cyane, naho ubundi ntibyari bimurimo neza. Vicky we yaridonze yibwira ko gatsinze igitego. Sirani yari mu kazi, amasomo yari yararangiye, ategereje kwambara ikanzu n'ingofero by'abarangije kwiga kaminuza. Muri iyo minsi yarikije inshuti ye bakoranaga ku bitaro byisumbuye, bikaba ari byo byari bikuru mu gihugu hose. Bagezeyo abona umuntu umeze nka mama Patricia. Uwo mucuti we yari yarahawe transfer arahivuriza, ariko ubwo yabagaje kuri rendezvous. Yari yigejejeyo n'amaguru cyane ko yarahaturiye. Sirani yamusabye ko ajya gukurikirana iby'imiti, akabanza kureba ko umuntu yarabonye ari we. Uwo nta wundi yari mama Patricia kuko wari waje kuharwarira. Bari baziranye. Yamubajije iminsi amaze, undi ati amaze ijoro rimwe gusa, naje bwije. Sirani turwajwe nande, nawe ati nari ndwajwe n'umugore duturanyeho nabaga ku bitaro bikuru, ariko umukobwa wanjye Patricia wari mu biruhuko niwe uri buze hano mu gitondo. Sirani ati none se mwarwaye mute? Yamusobanurira uko bimeze. Sirani ati Imana ishimwe ubwo ubasha kuvuga ukaba wanakwigeza ku bwiherero, iyo ndwara yawe yizakira nta kabuza. Mama Patricia yaramushimiye, aramubaza tubahe hese, simperuka kuba kure aho wigaga mu yindi ntara, ninde urwarije hano? Sirani ati naje gukorera muri uyu mujyi, nje kuri ibi bitaro nzanye n'umusore dukorana uje kureba imiti. Umukecuru yakomeje kumuganiriza amubwira uko yafashwe n'ukuntu indwara ye yakomeje kunanirana. Yamusize mu bitaro ajya kureba inshuti ye barataha. Bakomeje kuganira, Mama Patricia yamubwira uko yafashwe n'ukuntu iyo ndwara ye yakomeje kunanirana. Sirani yamusize mu bitaro ajya kureba inshuti ye barataha. Yageze mu rugo aribaza ati ko baturutse kure, nta mwene wabo bafite inaha, ninde uzajya bagemurira? Yasanze ari we muntu baziranye uri hafi. Yasabye inshuti ye ko bagerageza bakajya babagemurira. Inshuti ye yarabyemeye. Uwo mucuti we yari yarakize indwara yamubabazaga, ariko agomba no kujya ku bitaro kuzagiza igihe amarandevu yari kuba arangiye. Bombi kuri uwo mugoroba basubiyeyo. Barahageze basanga mama Patricia yarembye. Nyuma y'uko Sirani agiye, uwo mukecuru yaratatse cyane. Patricia yagira byakomeye, ntiyari yigeze amubwira ko Sirani yahaje. Patricia yarumiwe cyane, ntiyumvisha uko Sirani yari yamenye ko mama warwaye ku buryo ariko banamugemuriye. Yaramusobanuje, Sirani aramwihorera amusaba ko bahindura ikiganiro. Patricia yarabyishimiye, arababwira ati ndagiye kugura ibyo kurya, nsanga ipura imwe yahaza umuntu ari 2,000. Namwe mwibaze ku bantu babiri tugiye turya kabiri ku munsi, ubwo byaba ari 8,000 bihoraho, kandi nta muntu wabasha kutugemurira avuye iwacu. Inaha naho nta muntu tuhazi, none se nabona uko mbashimira kubwo kuba muzanye ibyo kurya bihagije. Ngiye kuryaho dukeya, ndabihangira rwose nzabiryaho n'ejo. Sirani yari afite amagambo make, yaramwihanganishije yamusaba kurya agahaga, amwizaza ko ari bugaruka amusezeraho. We na mugenzi we bamusigiye igisuperi kimwe. Mugenzi wa Sirani yatashye amubwira ko yari afite umukunzi mwiza kandi kadakwiriye kwita ku byo bapfuye ngo bari kumwitaho mu gihe yaramukeneye. Ntiyamusabaga ko basubirana, ahubwo amubwira ko agomba kumwitaho mu gihe yari akiri mu bitaro. Sirani nawe yamubwiye inkuru y'uko yamubaye hafi mu rupfu rwa mukuru we Matani, ko yagombaga kumwitora. Mu museso wa kare yazindukanye igikoma asigatirimusa ajya mu kazi. Ni amagambo menshi yavugishaga Patricia, bari baratandukanye kandi nta n'umwe wari ufite gahunda yo gusubirana n'undi. Sirani yageragezaga kwishakamo ko yakunda Vicky, nubwo iby'inkundo yumvaga bitamurimo. Patricia nawe yari yariboneye undi mukunzi wamwitagaho cyane akanamuha amafaranga menshi uko yabyifuzaga. Ku ishuri ho yahoraga amusohokana mu maresitora meza, akamugurira amaburushete, ikintu Sirani atari yarigeze amukorera na rimwe. Saa sita mugenzi wa Sirani yazanye imbuto kuko yarabize neza ko hari ibyo kurya basize. Patricia yamubonye aje wenyine, amubaza aho yaziranye na Sirani, undi nawe amubwira ko bakorana kandi ko bari basanzwe bakorana akiri ku ishuri. Patricia ati mukorana ibiki? Nawe ati nibyo dukorera kuri interinete, ntiwahita ubisobanukirwa. Umukobwa yashatse kumubaza byinshi, uwo musore ati cya gisuperi ndagikeneye, niba gihari wakima nkaba ngiye. Mama Patricia yahise akanguka asuhuza uwo musore, nawe aramwibwira. Yarishimye anamushimira ko we na Sirani bari bakomeje kumwitaho. Amaze kugenda, Mama Patricia mu ntege nke yamusobanurira ko Sirani yahageze aherekeje uwo musore wari uje kuri rendezvous. Patricia byaramurenze arishima kuko Sirani yarakomeje kumwitaho uko ashoboye. Kubera ko mama yarukaga cyane kandi buri kanya byatumaga bahuze, nabona uko yitaba amatelefone.
umukunzi we yaramuhamagaye ntiyamwitaba, abikora gatatu akurikiranyije ntiyayifata, ariko nta nubwo yabirebaga ko ari kumuhamagara. Aho Patricia yabiboneye, mama we yaratatse cyane yiruka ajya kuzana abaganga. Yarahangayitse ntiyibuka ibyo kumuhamagara. Mu gihe nabwo agahenge kari kabonetse agiye kumuhamagara, muganga yamutumye kuri farumasi cyane ngo yihutaza n'umuti. Iyo farumasi yari hanze y'ibitaro, yirutse ajyayo agaruka vuba asanga mama we yongeye kugarura. Yakoze isuku aho hantu ajya no kumesa imyenda yari yanduje. Yasoje ananiwe, telefone nayo isigayemo gatatu k'umuriro. Yarayicometse aba yirambitse ku gatebe ngo arebe ko yasinzira, kuko nijoro yarabizi ko mama ari burembe kurushaho, akarara amusaba kumuhindukiza no kumukandira amaguru yari atangiye kubyimba. Yakangutse hashize amasaha 2 asanga Sirani yahageze kare. Yari yazanye ibyo kurya n'imbuto. Patricia yaramubonye amarira azenga mu maso, ashaka kumubwira ko akimukunda ariko yibuka ko batandukanye ari ubigizemo uruhare. Ni nabwo yibutse ko umukunzi we muhamagaye akamubura. Yabanje kuganiriza Sirani nawe atarifuzaga kwambara umwanya munini, ahita amusezera harigendera. Patricia yasigaye yibaza byinshi, yibuka n'impamvu yamwanze, ariko ntiyayitindaho yihamagarira umukunzi we. Yasanze ahuze ari kuyivugiraho. Yagiye kuri WhatsApp asanga yamwandikiye amubaza ati ubuse tuvuge ko urwaza mama umunsi wose amasaha yose ukaburamo n'umunota umwe wo kumvugisha. Yibutse ukuntu yiriwe adatuje kandi yarayakanuye, ababazwa no kuba umukunzi we yarabifashe nk'aho ari ukumwirengagiza. Yarisobanuye amubwira uko byari bimeze. Yongeye kumuhamagara nyuma y'isaha asanga akivugiraho, arambika telefone ku ruhande aratoza. Bwakiye umukunzi we atamuhamagaye, bukiye areba kuri WhatsApp asanga yamwandikiye OK yonyine nyuma ya bya bisobanuro yari yamuhaye. Yarongera amuhamagara, none aramwitaba amubaza uko byifasha, amwohereza n'amafaranga 5,000 yo kugura ibyo kurya. Patricia yaramwenyuye yumva akamwitayeho kandi ko ibintu ari amahoro. Muri icyo gitondo wa musore wakoranaga na Sirani yazanye igikoma asuhuza Patricia, areba uko mama w'ameza ahita yigendera. Patricia yamwibajijeho yibaza impamvu we na Sirani bakora buri kimwe ariko ntibamuha umwanya wo kuganira nawe. Aribaza ati ubuse babigiyeho inama, ntibashaka no kumvugisha. Yagaburiye mama we amuhanda agakoma. Mama we noneho yari yorohewe atari kugarura cyangwa gatake n'amaguru ari kubyimboka. Yabajije Patricia ati ariko si wowe wambwiye ko Sirani wamuretse kwikundira undi musore, ubundi mwapfuye iki? Patricia ati mama nari maze kumurambirwa, ikindi yari atuye kure tutabonana, nagira n'ikibazo ntamfashe, kandi njye sinari gukomeza kwitera agahinda. Hari undi musore turi gukundana, umusore turi gukundana ubu w'icyo gihe yabaga nyitayeho, tubonana buri munsi kandi akamfasha muri buri kimwe, birangira Sirani muretse. Bimwe yarabivuze nk'ukuri kuko Sirani yari yarakennye cyane atamubonera umwanya uhagije nka mbere, ariko yararwaje mukuru we, ibyo byarumvikanaga. Muri iyo minsi mbere yo gushwana, Patricia yateguraga kwizihiza isabukuru y'amavuko. Yapanze ibintu byose n'amafaranga ari kuzakoresha, bibwira Sirani ngo amuhemo 2/3 agure gato n'ibyo kunywa bike, ibindi nawe yirwarize. Iyo gato yari 35,000. Sirani wari yirwarije mukuru we yamubwiye ko atayabona kandi katabona itike yo kuhamugeza. Yarabaraga agasanga byamutwara nk'ibihumbi 60 utabariyemo amatike y'ibihumbi 20 yo kugenda no kugaruka, kandi yari kwishyura ibitaro nk'ibyumweru 2. Patricia rero yaramwihoreye atumira abantu bo kuzaza kwifatanya nawe muri anniversaire. Muri abo bose nibwo umusore wamwikundiraga mutungo yakazana gato nini cyane. Patricia nawe harako yari yiguriye kubera ko kwishuri nta nshuti yari yakahagize ngo ziri bumutungure ziyimugurire. Ikindi n'ubwa mbere yaragiye gukora anniversaire mu buzima bwe kubera ukuntu yabonaga abandi bayikora nawe akabyifuza. Uwo musore yamutunguje gatingana ityo, bayifotorezaho arayimusiga ibirori birori. Ako yari yaguze yakagumishije mu bubiko agapangira kuzakarya undi munsi. Icyo gihe yamubwiye ko yamukunze akimubona. Patricia rero yamugereranyije na Sirani asanga naho bahuriye bituma abona n'imbaraga zo kumukatira. Icyakora mu byabwiye mama we iyo nkuru nta yari irimo. Mama we yaramubwiye ati ndi nkawe nasubirana n'uriya musore, ni wowe wahisemo kumureka ariko nta rwanga gufitiye, ubishoboye wamusaba imbabazi, kandi iyo ataba we tuba tumaze gukoresha ibihumbi byinshi. Icyumweru kigiye gushira turaha, none we na mugenzi we batwitangira nk'aho turi bene wabo. Ufite uburenganzira bwo gukunda uwo ushaka, ariko Sirani waramuhemukiye kuko wamufatiranyije n'ibihera arimo byo kurwaza mukuru we. Nawe byishyireho wumve ko basabwaga y'ibitaro nayo kurya. Ubu wowe wagusaba amafaranga wayabona nubwo yaba yakeneye bingana iki, ubizi ko mu kwishyura imiti dushobora no gutanga isambu gaboneke. Yabitekereje abwira mama ati wasanga ari buntu ndi mukunze rega, kandi nanjye uwo dukundana nyitayeho arankunda cyane, nanjye ndamukunda, ntabwo ansabye ngo dutandukane. Urumva ndamukatira none umushinja iki? Anampaye 5,000 byose ngo tugure imbuto, none mfate ndende ko bose banyitayeho. Mama ati singiye kuguhitiramo, ariko umukunzi nyakuri ni wa wundi wirengagiza ikibazo mufitanye akakuba hafi no mu byago. Umunsi washwanye n'uwo wundi uzamusaba ubufasha uzambwira. Uwo munsi nabwo Sirani yaje kugemura, noneho yabashije kuganira na mama Patricia amubaza niba ari gukira, nawe amubwira ko mu minsi 2 bari bagiye kumusezerera. Yarishimye cyane aranezerwa. Mama Patricia yabibonye, abonye ukuntu uwo musore anejejwe no kuba bagiye kumusezerera bimukora ku mutima. Yagiye kugenda Patricia ati waretse nkaguherekeza se?
yaramuherekeje bagera ku irembo ry'ibitaro. Sirani ashaka guhita amusezeraho ngo atege moto. Patricia ati none se waretse tukavugana? Yabaye aretse ati bimeze bite, wambwira ntarebe? Niho ati kuki uhita ugenda tutanaganiriye? Undi atumbabarire mba nkwiriye kugenda. Patricia ati basi umeze neza? Niho ati yego meze neza nta kibazo rwose. Yamurebye mu maso yitsa umutima aramuhobera ati ngaho igendere nta kundi. Sirani nta marangamutima na make yamwerekaga, yuriye moto arigendera. Yageze mu rugo avugisha Vicky. Vicky yari yarakaye ariko umubaza impamvu amaze iminsi atamwitaba atanasubiza ubutumwa bwe. Sirani yamubwiye ko afite umuntu ari kwitaho mu bitaro. Vicky ati kuki utambwiye ngo nze musore? Sirani ati mama wa Patricia niwe harwariye, sinzi rero niba ari ngombwa ko wamusora. Vicky ati arwajwe nande? Sirani ati arwajwe n'umukobwa we Patricia. Yarababaye aramubwira ati nabyumvise nyine, erega nta yindi mpamvu yatuma wanga kumfata, nari mbizi ko ndi kukwihomaho, n'ubundi nta mukobwa wo kubwira umusore ko amukunda. Sirani ati ariko Vicky ibyo uri kuvuga bihuye n'ibyo nkubwiye. Nawe ati ko wongeye guhura n'urukundo rwawe se maye wakumva ko bihura? Sirani yarakubye kuko yari arakaye, ntabwo yigeraga avugisha Patricia ariko Vicky yaramucyuriye. Patricia nawe uwo munsi yabashije kuganira n'umukunzi we birambuye. Uwo mukunzi wamubajije uko ku bitaro bimeze ahita yibuka ko bari na kure, aramubaza ati ubuse hari abantu bigeze babasura abo hafi y'iwanyu? Patricia ati habe n'umwe uretse abasore babiri batugemurira 3 ku munsi. Umusore ati ni bande? 3 kose? Yaramusobanuriye arenza hatumva, nibo bantu bonyine babashije kubigira ibyabo, wagira ngo barwaje umubyeyi wabo. Yararakaye aramubaza ati none ubwo abandi batabigize ibyabo ni bande? Ubundi se wabuzwa n'iki kubivuga uri kumwe n'umukunzi wawe wa kera? Erega mwari mukumburanye, nizere ko umuntu ararana aho ngaho ku bitaro. Umukobwa atangaye cyane ati ariko sheri ibyo bintu n'uwo wabivuga koko? Umusore dufite abasheri bangahe? Nawe ati ni wowe gusa. Undi n'akajenya kenshi ati nabyumvise kandi njye gusa. Yahise amukupa. Patricia yongeye kumuhamagara, umusore amufasha aramubwira ati nanjye siniyumvisha gukuntu mburira umwanya bene ako kagene, ariko noneho nabyumvise. Yarongeye ahita kopa. Umukobwa yanze kongera kumuhamagara aba yiganirira na mama we. Umunsi washize batavuganye, Sirani nawe ariko akomeje kuza agahita yigendera, kandi nawe ntiyari ari kuvugana na Vicky, basaga nkaho bashwanye. Bidatinze umunsi wo gusezererwa warageze, Sirani azindukira ari kumwe na mugenzi we ngo bamusezereho. Mbere yo kugenda mama Patricia yarabashimiye cyane yenda no kurira. Mu by'ukuri iyo minsi 9 yaramaze mu bitaro yarayimaze arya 3 ku munsi akonga n'agakoma kubera ba Sirani. Icyo yakoze ni ukwishyura ibitaro gusa. Patricia yatanye na mama we ahamagaye umukunzi ngo mumenyeshe ko batashye nimero icamo rimwe yikoraho. Yatinde nimero amuhamagara yifata atanumubajije impamvu yamuborotse amubwira ko batashye. Umusore yasaga nk'uri mu bantu benshi amusaba ko abamuretse akaza kumuvugisha nyuma. Koko ku mugoroba yaramuhamagaye ariko amuvugisha yasinze cyane. Iruhande rwe byumvikanaga ko hari umuntu wasinziriye ari gufurura. Patricia yamubajije uwo bararanye, nawe rutava mu kanwa umubwira ko ari uwo basangiye yacumbikiye. Patricia ati none se sheri ko nshaka kuvugana nawe turebana, reka nguhamagare kuri WhatsApp. Yarabikoze, umusore wari wabaye ibyatsi acana itara ngo barebane mu maso. Uwari umuryamye iruhande yahise akanguka yumvise ari kuvuga, nawe areba muri telefone ngo ari wo bavuganaga. Patricia yakubiswe n'inkuba abonye umukobwa wari ukenyeye isume mu mabere ari we bararanye. Nimba yaramushinguye kupa telefone. Iryo joro yararira atiyumvisha ukuntu umusore yasimbuje Sirani yamuca inyuma akemera kubona avugana kuri video call abizi neza ko ari kumucaho inyuma hari. Yarasuzuguwe. Yaramwandikiye aramubwira ati niguturana n'umukobwa mu nzu warangiza ukanampamagara koko? Niba ushaka kunyereka kutankunda iyo ubimbwira nkabimenya ntumbabaze bigeze aha. Ku rundi ruhande Vicky na Sirani baganiriye biri seriye. Sirani yamubwije ukuri ko atifuza kuba mu rukundo ukundi, anamusaba ko ikiza ari uguhagarika ubucuti bwabo kuko yamufuhiraga cyane agakabya undi watamufata nk'umukunzi. Vicky yarababaye yanga kurira byumva arakuparirira ku ruhande. Yatekereje ku byamutakajeho byose yicuza icyatumye abikora kuko rimwe na rimwe yibwiraga ko bizatuma Sirani nawe amukunda, ariko ibyo ngibyo byasaga nko kugura urukundo. Mu gitondo cya kare wa musore yahamagaye Patricia. Yamwitabye afite amatsiko yo kumva icyo agiye kumubwira. Yaramubwiye ati sheri umbabarire rwose kuko nisanze naguciye inyuma. Nagiye mu kabari inzoga ndasinda nyurwa n'umukobwa twasangiraga. Nsoma ibyo wanditse ndeba n'igihe wampamagariye kuri video call mbona ko byose wabibonye, ariko urabizi ko ngukunda kandi rwose nawe byakubaho kwisanga mu mimerere nk'iyi. Si uko mukunda nta nubwo tuziranye cyane, ni inzoga zankoresheje. Patricia yibutse ukuntu Sirani watasomaga no ku nzoga kandi ntagiranaga kunga kabije n'abakobwa badakundana, ariko umukunzi we yumvaga ko ari bisanzwe ko yasinda akararana n'umukobwa bugacya asaba imbabazi. Ikibabaje kurushaho nuko yasabaga imbabazi avuga ko yakoreshejwe n'inzoga, akanavuga ko basangiye kandi no gusangira ubwabyo byatuma umuntu umukunda afoha. Patricia yaramubwiye ati birangirira aha ntuzongere kuntekereza nk'umukunzi wawe, nanjye ndakuretse ngo hari ubuzima bwawe kuko sinabubasha.
Igihe Sirani yararwaje mukuru we, Patricia nta giceri yigeze amuha cyangwa ngo amugemurire kandi ntiyigeraga amubaza amakuru ye. Yamusabaga andi mafaranga, amusaba ko amukorera anniversaire, namutega amatwi ngo amwumve, bituma mwanga cyane ko yari yiboneye undi musore. Yifuzaga gusaba imbabazi Sirani ariko abura aho ahera. Bose bagumye batyo batavugana kuri telefone. Icyakora ku munsi wo kwambara ingofero yahamagaye Patricia na mama we abatumira habura umunsi umwe ngo ibirori yari gukorera iwabo bibe. Patricia byaramutunguye kuko atimvishaga ko Sirani yamutumira. Kubera ko ibirori byabaye nyuma y'umunsi abanyeshuri bose bari barangije bambaye ingofero, na bamwe mu bo biganye bari babijemo harimo na Babo na wa musore wundi bazanye kumufata mu mugongo. Patricia yari ahari, we na mama we, hari nabo mu muryango wa Sirani bose, izindi nshuti ze ndetse n'abaturanyi. Bakiriye abashyitsi bararya baranywa, bagira igihe cyo kuvuga ijambo. Sirani yarahagurutse avuga abamubaye hafi n'abamufashije, ashimira ababyeyi n'abagize umuryango, ashimira Babo n'abandi, ariko ntiyavugamo Patricia. Yagiye kwicara, mama we n'abashiki be bombi batera hejuru baramubwira bati watweretse umukunzi wawe, kuki ushaka kumuduhisha kandi yaje? Yagize isoni yibaza ukuntu arabeshya abantu ko amufite kandi ari ntawe, akomeje kwitinza mama we ati umukazana wanjye se nawe yagize isoni. Patricia haguruka bakurebe de. Patricia yaratitiye agira ubwoba, mama yari umwicaye iruhande aramubwira ati uhagurutse ukamukura mu isoni, ibindi ntimuzaba mubiganiraho. Yahise ahaguruka ahobera Sirani. Sirani aburuka avuga ko atari umukunzi we, ahubwo aramushimiye arisegura ati mama arandaburije, nari kuzamubereka mu bindi birori byihariye, none ugatumye bibera rimwe. Umukunzi wanjye yitwa Patricia, tumaze imyaka myinshi dukundana, nawe yambaye hafi, abenshi mwaranamubonye mu byago twagize. Nari nanze kumubereka kuko nifuzaga kuzabifatira igihe nkamushimira byihariye. Abari aho babikomeye amashyi, umwe mu bagabo bari aho asaba ko banabafotora. Yishimye cyane, yarababwiye ati ibyo birori nabyo bizabe, mutubwire n'igihe muzakorera ubukwe. Ngiye umukobwa nabonye ko yakubaye hafi mu rupfu rwa Matani, kandi na n'ubu muracyari kumwe. Uko biri kose mubana mu bibi no mu byiza, rero ndabyizeye ko muzabana. Njye mbatwereye hakiri kare, mbahaye inyana. Ndabizi umuntu urangije kwiga abakeneye kwiyubaka. Iyo nyana izagufasha kudatinza ubukwe kuko dukeneye kubutaha hakiri kare. Ibirori nibwo noneho byari bitangiye. Banasabye ko mama Patricia yahaguruka akaramukanya na ba mwana we, nabo ntibazuyaza barabikora. Patricia yahindaga umushyitsi yicuza ibintu byinshi birimo kuba yaranze Sirani amuhora ubusa kubera gukundira, atewe ubwoba no kuba yemeye guhaguruka, ibyari imikino bakabigira seriye. Yari afite amatsiko y'ibyari gukurikiraho. Sirani nawe umutima waramusimbutse, anarakarira mama we wari ubiteye. Nuko yagombaga kwihagararaho ntiteza abantu, naho ubundi yifuzaga kumureba nabi no kumubwira ko amuhemukiye. Umwanya wo kwifotoza warageze, yifotozanya nabo mu rugo bose, bamwe bambika n'ingofero. Ageze kuri Patricia biba akarusho, uwabafotoraga yabasabye kwifotozanya nk'abakundana. Nta muntu wari witeye ku byabo byo kuba baratandukanye, bababwiraga ko baberanye kandi ko bakwiriye kwibanira vuba bakabikura mu nzira. Nyuma y'ibirori, Patricia na mama we bahise bataha, agenda asakuriza mama amubaza impamvu yahemutse cyane akamushuka. Mama we yarisekeye aramubwira ati umukwe nk'uriya niwe nifuza, ibindi birakureba. Iriya nka se babahaye urumva azayirya wenyine. Patricia aterega ninjye wamwanze kandi mbona atakinyitayeho, ntiyanakwemera ko dusubirana. Mama we ati umuntu utakwitayeho ni gutagutumira mu birori. Wigeze ubona hari undi mukobwa wagereye mu mwanya se? Wenda yaba afite undi mukobwa ukaba wamugereye mu mwanya ubundi ari kubyumva, kandi nyoko ubukwe niwe wasabye kuhaguruka. Uwo mukobwa wundi batazi ubwo ntahari, kandi nanjye ntundenganye, nagusabye guhaguruka kuko bakuvuze mu izina. Sirani nawe mu rugo yasigaye asakuriza mama we na mushiki we ababwira turiya mukobwa yaranyanze amoye ibintu ntazi, yifitiye undi mukunzi, none munteje abantu Karangwa yemera no kuduhinga. Mama ati none ushaka ngo bigende bite ko iryo kosa tutabashije kurihagarika? Hari undi watweretse se? Patricia ntitwamubonye mu rupfu rwa Matani ko yari yatwiteyeho nk'aho dufitanye isano. Abo bakobwa bandi mukundana uzabarorere, twumukazana twaramubonye tunamweretse abantu. Sirani yaragikunda Patricia, ariko ntiyarakimukeneye cyane kuko yifuzaga gukomeza ubuzima, akazishakira undi mukunzi mu gihe byari kuba bimujemo. Noneho impamvu yo kumuhamagara kuri telefoni yari ibonetse, ngo amubaze icyatumye yemera guhaguruka abizi neza ko yamukatiye. Patricia yarireguye anamubwira ko atagikundana n'umusore yabonye mu mafoto, anamubeshya ko atamukundaga cyane kandi ntiyamubwira ibyabaye ku isabukuru ye. Sirani yamubajije niba akimukunda, Patricia araturika ararira amusaba imbabazi. Sirani nawe asubira mu bihe by'urukundo rw'umuriro bigeze kugirana. Byarangiye bababariranye, biyemeje gusubirana, ibyahashize bakabirenga. Nubwo bwose Patricia yamwanze kubera impamvu ze zo gukundira aha, bari barakomeje guhurira mu bintu bikomeye, aho umwe yabaga akeneye kumuba hafi cyane. Yamubaye hafi mu rupfu, undi amuba hafi mu bitaro. Sirani nawe mu gihe Patricia yamurekaga yahaye Vicky umwanya, anamubwira ko amukunda nubwo bitari bimurimo. Yabigereranyije nuko Patricia yari afite undi musore, uretse ko byari byo kwiha amahoro. Babo ntiyabyumvaga ukuntu yari yemeye gusubirana n'uwo mukobwa, ariko Sirani yakurikiye umutima we, yizera ko urukundo rwabo rugiye gukomera kurushaho, kuko buri wese yari yarafashe igihe cyo kwiga ku gaciro k'undi, akanamenya ko ibyago cyangwa amakuba bishobora gutuma umuntu acogora mu kwereka undi ko amukunda,
atari uko urukundo rwagabanutse cyangwa rwashize, ahubwo bitewe n'uko nabo batorohewe. Igihe cyarashize, uko bavuganaga kenshi bagenda barushaho gusabana imbabazi no kugerageza kwitwararika. Patricia we yasabwaga byinshi kugira ngo yizere ko Sirani yamubabariye kandi yongeye kumwizera. Bagize igihe cyo kubana, buri wese yaramaze kwibagirwa ibyahashize banyuzemo, bariyemeje kwiyubakira ahazaza heza bafatanyije. Kugeza uyu munsi, Patricia na Sirani barabana. Urugo rwabo rurangwamo urukundo, kwizerana no kubahana. Buri wese yita kuri mugenzi we kandi akamwumva ataranavuga. Ibyahise byabasigiye amasomo akomeye, birinda ko bibasenyera ahazaza, cyane cyane Patricia. Amusezeranya kuzamwizirikaho kuzageza batandukanyijwe n'urupfu, kandi hari icyizere ko bizashoboka. Ndagushimiye kubwo kuba tugeranye ku musozo. Ntuzacikwe n'izindi nkuru z'ubutaha.